ese ubu tubwizanyije ukuri tutabeshyanye, hari ahandi hantu wari bwabone inzu yose ifite inzugi nziza nk'izi ngizi? uretse izi nzugi rero ubonye, ifite ikintu bita interior design nziza, kandi ni inzu ifiteho na rooftop. Reka mbabwire, uyu munsi ntuze gucikwa na episode yacu y'uyu munsi, ngiye kugutembereza ku nzu nziza cyane y'igitangaza iri hano Kicukiro mu Kagarama. Turabasuje kandi tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Kigali House. Twongeye twagarutse kuri episode yacu y'uyu munsi, tubahazaniye inzu nziza cyane ihendutse. Ndi Kicukiro mu Kagarama, muri ya quartier nziza yo bita ku Muyange. Uyu munsi dukunda kuvuga ibintu ngo ni impano, ariko noneho uyu munsi uze gukurikirana iyi video uyirangize, urebe ukuntu iyi nzu ari imari, binashobotse wahita umvugisha mu ba mbere. Niba uri umunyamahirwe, uyu munsi niwe uri buze gutsindira ino nzu, kubera ko iri nko kuri Cyamunara cyangwa se kuri Tombora ikomeye cyane. Iyi nzu ifite ibyumba 4, dushe na toilette 3, iri hano Kicukiro mu Kagarama ku Muyange. Nawe babwiye iri hafi ya kaburimbo cyane. Ni inzu nshyashya yubatse n'itafari rero kuva hasi kugeza hejuru, ikaba irimo kugurishwa ku giciro cy'inseko gitoya cyane. Iyo mvuze inseko cyangwa gito cyane, sinshatse gupfobya amafaranga, ariko ndebera kadasitere nk'iyi ngiyi iri inyuma yanjye kuri miliyoni 135 z'amanyarwanda. Kandi uramutse unaje neza ufite kashi, dushobora no kumvikana tugakaturaho gake cyane, ni gake cyane ariko bishobora no kudakunda. So reka duhere hano inyuma. Mwahabonye yuko dufite korotire nziza cyane imeze neza, kandi no korotire igiye iriho design nziza cyane. Ikindi kintu inzu yacu ifiteho rooftop, ngira ngo murayibona nituza kugera hejuru, muraza kubibona, mu mbabarire tugendana. Noneho nyuma ya ziriya nzugi ubonye nziza, hari ibindi byinshi cyane uhishiwe ugiye kwerekwa kuri iyi nzu y'imari. Wari uzi ko ino nzu uyigurize yahita itangira kwinjiza, cyangwa se wahita uyishyiramo nk'umupangayi nta n'igikoresho na kimwe ushyizemo, ugahita utangira kubona amafaranga atari munsi y'ibihumbi 800 by'amanyarwanda immediately? Ibyo ngibyo tukubwira ni natwe tubikora, kubera yuko iyo uyiguze duhita tugushakira n'umupangayi. Ngaho ndebera ya nzu rero nakubwiraga, ni iyi ngiyi. Urabona ukuntu ari inzu nziza, ni inzu yubatse n'itafari kuva hasi kugeza hejuru, nabikubwiye ubyumve neza. So inzu yacu rero urabona yuko ifite parikingi y'imodoka 3 z'amajipe manini, urabona ko 3 zaparikamo neza. Ikindi kintu nakundiye ino nzu, iteye amarange meza cyane pe, urabona ko ari inzu isa neza kuri kamera, imeze neza. Kandi ikindi, iyi nzu irateguye, anytime uramutse ushatse guhita uyigura wahita unimuka cyangwa ugahita ushyiramo umupangayi wawe. Rooftop yacu twababwiraga ni iyi ngiyi. Inzu yongera ngo murimo murayibona, rooftop ni iyi ngiyi. Ndumva ari nayo turi buhite dukomerezaho. Mbanze nyibereke, mvire hanze rimwe mpite ninjiramo, sindi buze gutinda hanze kuko mfite amatsiko yo kuza kuberekamo nanjye mo imbere byandenze. Ifite nk'imbere heza cyane bikabije. Tudatinze tukaba tugeze kuri ya rooftop yacu. Wayibonye ariko ibaze miliyoni 135 mu Kagarama. Ikibanza cy'ubwacyo gisigaye kigeze kuri 80, ariko nkaba nkuzaniyemo inzu ifite na rooftop kandi ikomeye nziza cyane. Please tuvugishe ugura ino nzu rwose, utazasanga bayiguze. Tuvugishe mu ba mbere, tuhakugeze kuko tuba twahakubereye twe nka Kigali House. None iyo wibereye kuri iyi rooftop, uzaba umunsi uzaba waje gusura nibwo uzaba ureba ukuntu uba ufata akayaga hirya no hino. Ni ibintu bisa neza cyane. Reka twihute mbinjize mw'imbere. So ino side ya hano turahasanga akabalkon. Ni akabariko keza cyane, mwabibonye ko na salo ari sawa cyane. Hose sindi buze kubatindira, ariko ni nko kubasogongeza, ubundi nkagenda mbabwira ama details yaho. Rebera nawe akabalkon karaha, ni akabariko keza cyane kandi kanini bihagije. Ni karibu mu nzu. Kuri salo yacu tuhafite urugi rwiza cyane rusirayidinga, urabona ko ari urugi rwiza cyane. Dore salo ngiyi rero tukaba tuyisesekayemo. Wow,
rebere ino salo nibyo nakubwiraga kuri miliyoni 135 z'amanyarwanda. Niba uri mu diaspora, niba uri umunyarwanda, niba uri umunyamahanga, please iyi nzu ntigucike. Niba ushaka gusoza umwaka wikorera deal nk'iyi ngiyi yo gusoza umwaka nawe umeze neza, ngira ngo urabona ko ari sawa cyane. Salo ni nini, irisanzuye, nari nkucishijemo wanabonye ukuntu imeze, ariko ngira ngo urabona akantu ku kandi. Ni ukuvuga ngo uno mwanya ni uwa salo gusa kubera ko ifiteho na salamanje yayo. Turi wite tunakomeza kandi sinshaka kuza gutinda ngo nyikore iminota myinshi, ahubwo nakomeze aze tubereke na salamanje, ariko tutarayigeraho. Hano dufite design nziza cyane y'imbaho zisa neza. Ese wakoze subscribe kuri Kigali House utuburana iki mu by'ukuri? Utatubeshye, nta deal nimwe uzatuburana. Ibibanza, amazu meza, ayakodeshwa n'ayagurishwa tuba tuhabaye. Salamanje ni iyi ngiyi, aho dusanga plafond nziza cyane. Urabona ino nzu imeze nka za zindi zirimo kugura miliyoni 200 n'ubundi, kandi urabona yuko ari inzu iri very affordable. Salamanje ni iyi ngiyi mwayibonye. Turahita dukomeza tujye ku gikoni cyacu. Wow, please banyerekere iki gikoni. Ni igikoni cyiza cyane kiri modern. Nimvuga modern ngira ngo murabyumva, ajya cisha amazooming neza murebe. Urabona ko ari igikoni kirimo utubati twinshi kandi twiza. By the way, urabona ukuntu duteguye, n'utubati twiza tumeze neza. Kuba mama bakunda guteka batekera ahantu hisanzuye, ndebera nawe n'umwanya wa gaze kuko ukuntu ari munini. Ikindi kintu ifite cyiza, ndebera n'umwanya hano wa fridge. Reba fridge, iyi ni umwanya wa fridge ugomba kujyamo ungana gutya. Hano tuhafiteho agatebo keza cyane, ushobora no guteraho intebe hano ebyiri mu gihe waba urimo kuganira n'umuntu, mu gihe urimo gutegura amafunguro ukaba utakicwa n'irungu. Ndagira ngo yongere azenguruke gatoya abereke igikoni neza, noneho atagihagazemo. Kugira ngo urandebera igikoni cyacu dufite aha ngaha ni miliyoni 135 z'amanyarwanda. Utagira ngo iyi nzira ahenze. Ikindi kintu ifiteho n'amanex, kugira ngo umuntu uzaza gusura nayo azayabona mu gikari. Ahubwo reka twihute duhite tujya no mu byumba. So tubahaye ikaze rero mu cyumba cya mbere, aricyo twita cy'abashyitsi, kirimo na douche na toilette. Reka cameraman anyemerere akibanyerekere. So tubahaye ikaze rero ku bindi byumba. Maze kubereka icyumba kimwe gifite na douche na toilette, reka duhite twinjira hano tubereke ibindi byumba bitatu bisigaye. Hari ibyumba bibiri by'abana bikoresha douche na toilette imwe. Reka duhite duhera kuri iki cyo ku buryo bwanjye, ahita nshishirizamo akibereke neza mu kirebe uko kimeze. Tukivaho kandi dufite ikindi cyumba hano cy'abana n'ubundi, reka nacyo bakibereke. Kandi ni ibyumba binini bigiye byisanzuye, bifite isuku rwose ihagije. Ubona ko ari ibyumba bisa neza, kandi iyi nzu yose plafond ni gypsum. Ubyumve neza, ni gypsum, nta rangete iri muri ino nzu. Reka babereke douche na toilette ikoresha uko ari bibiri. Urabona ko ari douche nziza nini. Iyi ni douche y'abana, urabona ko nayo yisanzuye, imeze neza cyane. So ngira ngo rero mumaze kubibona, reka dukomezanye tubereke no muri chambre principale. Nicyo cyumba kiba kibateye amatsiko cyane, uretse ko n'ibindi nizera ko mwabonye ko ari byiza nk'uko nabibabwira. Ariko ndebera runo rugi nk'uko natangiye mbibabwira, inzugi za muvura gusa ku nzu ya miliyoni 135, inzugi zimeze gutya. Urabona kutagura inzu atari ukunyagwa zigahera, niba ufite gahunda yo kugunza. Dukomeze, reka duhite duhera muri bathroom. Igikingura urwo rugi, ubwo nyine urabizi ko uba winjiye muri chambre principale. Komeza hano ubanyerekere ino douche witonze rwose. Iyi ni douche y'ababyeyi, urabona ko ari douche nziza cyane. Injiramo ubereka utuntu twose. Ni douche nini yisanzuye ya chambre principale nyine, kandi ni bwa bwoko bwiza bwa Milano. Urumva ko ari ibikoresho byiza kandi bikomeye. Ndebera iyi douche ukuntu ingana. Chambre principale yo aba ari ibindi bindi. Miliyoni 135 mu Kagarama, ahantu heza cyane hano ku Muyange. Iyi nzu ntigucike, mwabonye ko ifiteho n'ama rooftop.
tubahaye ikaze rero mu cyumba nyirizina. Wow, icyumba cyo ni agatangaza neza, ni icyumba cyiza kinini cyisanzuye, kirimo amatara meza, kirimo urumuri rwiza, ariko iyi nzu yose ni gypsum. Icyo kintu nayikundiye ngewe, ibaza inzu iri kuri iki giciro muri iyi minsi ya none. Erega iyo tuvuze ngo amafaranga angana gutyo ntabwo tuba tuvuze ko ari make, ariko ukurikije aho imitungo itimukanwa irimo kugana, uburyo irimo guhenda, nko mu myaka 3 ishize cyangwa 2, wagahise wandastandinga cyangwa ugasobanukirwa impamvu turimo kuvuga tuti iyi nzu ntigucike nyamuneka. Urabona ko ari icyumba kinini, plafond mwayibonye ni gypsum, amatara meza. Ni icyumba kandi uvuye kuri uyu mwanya w'icyumba hano dufite w'uburiri, hano tuhafite umwanya wa dressing room. Kuri ino side reka nawo tubereke, urabona ko ari umwanya mwiza kandi munini. Ni ukuvuga ngo uyu mwanya niwo uzajyamo garderobe. Ikindi kintu dufite hano, tuhafite akaryango, iyo ugakinguye gutya ubuhise ujya hano kuri bariko. Reka nayo tugende tuyibereke. Ni akabarikoni ka chambre principale. Urabona ko ari akabariko keza kanini, noneho ndebera ukuntu kangana, urabona ko ari kanini kandi cyane. Ibaze wicariye aha utiriwe ujya no kuri rooftop, urabona ukuntu haba hameze neza. Iyi nzu rwose ntigucike. Reka nkushimire rero wowe twabanye, wowe dutemberanye kuri iyi nzu, tuvugishe tukugeze kuri ino nzu. nyamuneka ukore deal usoze uyu mwaka umeze neza cyane, ugera ku ntego zawe kandi ukoze deal ya sure deal. Amadira aba ari menshi, ariko iyi ngiyi aba ari sure deal. Ni ya deal ukora ukaba uri sure yuko udahombye cyangwa se udahubutse. So mutuvugishe rero kandi mukomeze mukore subscribe kuri YouTube channel yacu ya Kigali House, mudukurikire ku mbuga nkoranyambaga zacu zose. Hanyuma ibindi Imana ikomeze kubaha umugisha, ibahe ubuzima n'amafaranga, kugira ngo natwe tujye tuzamukiye kuri ayo mafaranga Imana iba yabahaye. Mukomeze kugubwa neza rero, Imana ibarinde.